dufite amasoni ngo batatubona dupfukamye ngo batatubona nuko Uwiteka mwiza turi abakuru turi ababishopu turi abapasitoro turi abarimu ahubwo dupfukamishijwe nawe kandi kugira ngo basigaye mwebwe mufite imbaraga rimwe mugiye kudusengera. You are going to pray for us. Ko nanjye ngiye gupfukama. Amen. Nukuvuga ngo imbaraga duhora tuzishaka ibihe byose. Ntabwo ari abangaba bakeneye imbaraga ahubwo nuko wenda basobanukiwe n'imbaraga barimo kwigisha hariya. Kuba mutagize gutya rero byo ni ukwihagarara kuko nanjye ndazikeneye. Reka ndebe umuntu muri mwebwe wujuje imbaraga agira atya hanyuma nanjye mfukama dusengere. Nazamure kuko nabonye mutazamura. Amen. Niba rero izo mbaraga nawe uzikeneye, tambuka uze hano. Ndongera nsubiremo. Navuze ngo imbaraga turazikeneye kuko nanjye nzikeneye. Amen. Wowe uzujuje rero kuko nanjye ngiye gupfukama. Icyo gifone kizima kirama kadeki ngiye gupfukama kuko dukenera imbaraga ibihe byose. Ntimukihagarare. Amen. Kuko nubwo mubona napfukama si ukuvuga ko ntakeneye izo mbaraga. Dukeneye imbaraga kugira ngo dushobore guhangana n'iyi si, kugira ngo dushobore guhangana n'ubu buzima. Utabona abaririmbyi bapfukamye ukumva ko ari abapagani, ukumva ko bibye, ukumva ko basambanye, ahubwo nuko bazi agaciro k'imbaraga dukeneye kandi. Amen. Abantu bari bahagarutse ntibongere uhaguruka. Abantu bicaye muri izo ntebe mwongere muhaguruka. Mwari mwahagaritswe n'iki? Mugiye kudusengera kuko nanjye ngiye gupfuka. Mwicejwe n'iki? Mwari mwahagurukijwe n'iki? Murimo muradusenga se? Dukeneye imbaraga. We need the power. Amen. Amen. Dukeneye imbaraga kuko nanjye nkeneye imbaraga. Iyo atari imbaraga z'uyu mwami, iyi mirimo dukora ntabwo twayishobora. Atari imbaraga z'uyu mwami, aba baririmbyi ntaho bagera. Atari imbaraga za Yesu, twese ntaho twajya. Ntimukihagarareho rero, mujye imbere y'Imana muvuge muti Imana imbaraga zawe nizo dukeneye. Amen. Tugiye gusenga Imana. Abadapfukamye umwana ngo baramubajije, the child they asked him, baramukubita bati pfukama, aranga gupfukama. Kuva kuri Efuremu dukangiza barakubita cyane bati pfukama, ariko zigiye kumwica arapfukama. Ariko aravuga ati nubwo mpfukama mu mutima ndahagaze. Natwe rero nubwo duhagaze ariko hari abantu twarangije gupfukama. Amen. Mureke dupfukame nibwo Imana izamanukira kubana natwe, ikaduha amakuru y'urugendo, ikaduha ibyo tugomba gukora, ikaduha urugendo, ikadufasha mu rugendo, ikagendana natwe kubera ko twaciye bugufi. Amen. Nanjye ngiye gupfukama nubwo nsenga, ndasengana nawe ngaba ariko nanjye mpfukame. Ariko uhagaze Imana irareba gukiranuka kwawe. Amen. Amen. Tugomba gukorera Imana dukiranuka kandi tukicisha bugufi. Tukihagararaho mureke duce bugufi twese, kandi Imana izabana natwe. Aho uri hapfukama, aho uri pfukama, aho uri dufatanye gusenga Imana. Igihugu kimwe ngo Imana igiye kukirimbura, nuko ngo umuhanuzi umujyana amakuru arababwira ngo hari ibintu bigiye kuba. Umwami amaze kumenya amakuru, abantu bose ngo bambara ibigunira biyiriza ubusa, babwira abana babo uhereye kuri nge, data natubabarire atwongerera imbaraga nanjye napfukamye. Kandi Imana duciye bugufi. Data wera wo mw'ijuru, turagushimye kukugira neza. Dupfukamishijwe no kugira ngo twerekane guca bugufi kandi uduhe imbaraga, udufashe muri uru rugendo
bigaragara kuri Imana izabana natwe muri uru rugendo. Dusengeye buri wese, dusengeye abaririmbi, dusengeye abayobozi, dusengeye ubwoko bwawe, duciye bugufi cyane kugira ngo umanukire kuduhama kuri uru rugendo. Turagushimye, dusengeye ingeri zose, dusengeye ubwoko bwose, dusengeye abagabo, dusengeye abagore, ariko cyane cyane iyi mitima yinangiye turayisengeye cyane kugira ngo uhe guca bugufi, kugira ngo Mana ucishe bugufi, kandi bibeho byose bibeho kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Urakoze Data wera, turagushimye kugira neza, kuduha amakuru y'uru rugendo, ukomeze kudufata neza, kandi izina ryawe Mana nirishyirwe hejuru. Urakoze cyane, turagushimye kandi tugukomeye amashyi kuko ari Imana igiye kuduha umwuka, kaduha imbaraga zidufasha muri urugendo. Mu izina rya Yesu tuzabye twizeye, twese tugirwa neza. Amen. Tukomere Imana amashyi, tukomere Imana amashyi ababyeyi muvuze impundu.